Ndabasubije none bakunze ubwirana TV. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uko wakwitegurira brochette ukoresheje inyama y'inka. Ubaye uri mushyashya rero ku Rwirane TV, kora subscribe. Gahunda ni yayindi, musharinge inshuti zanyu nazo zibimenye, mushireho comment, ibitekerezo byanyu birayoboye. Reka dutangire tubereka ibyo turi buze gukoresha. Hano rero tuhafite inyama. Dufite inyama. Ni inyama y'inka nkuko nababwiye ni inusu. Turaza gukenera indimu. Turaza gukenera tungurusumu cyangwa se garlic. Turakenera igitunguru ni gitoya ntabwo ari kinini. Turakenera na pavuro nayo ntabwo ari nini. Turaza gukenera nkunda gukoresha iroyiko mu nyama cyane cyane. Turaza gukenera ndakoresha amavuta ya oliva. Noneho ndaza gukoresha na magi ndashyiramo tubiri. Ndaje gukoresha n'umunyu. Ikindi ndi bukoreshe rero harimo sosi tomate. Noneho turaza gukenera n'imishito yo kuza kuzishitaho. Turaza gukenera nanone iyi papier aluminium. Ndaza kubereka icyo turi buze kuyikoresha. Inyama zacu rero turazikatamo uduce duto. Muratubona ukuntu tungana uduce dutoya, kuko n'ubundi ubusanzwe inyama zo kuri brochette ntabwo zakwiye kuba ari nini kugira ngo zishye neza. Inyama zacu rero nakoresheje isorori kugira ngo nze kuza kuzivangira ibirungo. Mbona ko maze kuzishyira mu isorori. Ndaza gushyiramo umunyu kimwe cya kane cy'akayiko gatoya icyo nkoresheje. Ndaza gushyiramo kuri ya tungurusumu nayisekuye mu gasekuru. Ndapima akayiko gato kamwe kuzuye. Ndashyiramo kuri ya pavuro yanjye nayo nayisekuye. Pavuro rero akenshi uyisekuye kubera ko igizwe n'amazi cyane ibyara amazi. Ndasukaho kuri ya mazi ya pavuro sukaho akayiko kamwe. Nindangiza kandi na bya bindi nasekuye nabyo mfata akayiko kamwe biraba bihagije. Ndaza gushyiramo no kuri bya bitunguru nabyo nabisekuye naho ndashyiramo akayiko kamwe. Ikurikiraho rero ndavanga kugira ngo ibirungo byanjye byivange na za nyama zanjye. Nimara kuvanga ndaza gushyiramo ya ndimu yanjye nayo nayikamuye ngira umutobe w'indimu. Nkoresheje noneho ikiyiko kinini kitabanywesha isosi noneho nshyiramo ibiyiko bibiri by'umutobe w'indimu nyine. Impamvu uyu munsi nakoresheje ibiyiko ni ukugira ngo dushobore gupima dukoresheje ibikoresho tuba dusanga dufite mu rugo.
nzaza gushiramo za tebe magi zanjye uko ari ebyiri. Nabwo ndakomeza mvanga. Noneho ndaza gushiramo na sauce tomate, nabwo nakoresheje ikiyiko kinini. Kwanza bikoresha yose kandi nta bundi buryo mfite bwo gupima, nakoresheje ikiyiko ko ikiyiko n'ubundi nicyo umuntu wese yabona wagiye kubyikorera mu rugo. Nakoresha kiriya kiyiko kinini yo kisosi abari yo sauce tomate mvangamo. Ashiramo no kuri ya beef flavored cyangwa se Royco yanjye. Nabona shyizemo kimwe cya kabiri cy'akayiko gatoya noneho. Ndakomeza nanone ndavanga. Nashizemo kuri ya olive oil yanjye, nshiramo ibiyiko bibiri binini. Imaze kuvanga ibirungo byose, igikurikiraho ni ugupfundikira neza ugategereza amasaha ari hagati ya 3-4. Njye nategereje amasaha 3. Amasaha 3 yanjye amaze gushira ndongera ndaza kubireba ubundi mbishyira kuri ya mishito yanjye. Babyita gushita. Iyo ushita inyama ugerageza kuyireba mu buryo nk'uburebure bwayo, ntwishireho itambitse kugira ngo nyine bize kuza gushya bifite forume bitajagaraye.
nyama zacu rero tumaze kumishito zibona zimeze neza zirasa neza zitezanagera ku muriro urabona ko ziriho neza zegeranye kandi zifite forme nkuko nayibabwiye nyine bwa buryo bwo gushita imishito neza kosa burushete yacu rero turakoresha ipanu ntabwo turi gukoresha amakara ntabwo turi gukoresha ifuru cyangwa oveni ahubwo turakoresha ipanu ipanu twayumukije neza turangije dushyiraho inyama zacu ibyo koko twazisizeho ibirungo ubwazo zitazibyarira amazi ubundi ukagenda ugaragura kugira ngo bidashira bigafata hasi ugaragura hagati y'iminota 10 na 12 zikarangiza zimeze kurira abona ko zumutse uko ugenda amazi agenda ashira mu gendo gabanyamo umuriro kugira ngo bidashirira ushizeho raundi ya kabiri turangiza rero kwaruriza za kabiri turafata ikiyiko kimwe cy'amavuta dushyire kuri ya panu yacu kuko mwabibonye kwakuyeho inyama yumutse niturangiza turaza gusubizaho za nyama zacu ubu ni uburyo tugiye gukoresha kugira ngo inyama zacu zize kuza zihumura neza nk'izokejwe ku makara zihumura kwa kundi nyine wumva zihumura nk'izokejwe rero ubu ni byo turi bukoreshe kandi ntabwo nta muntu ushobora kuzitandukanya n'izokejwe cyangwa n'izatezwe ku ipanu ubu byo tugiye gukoresha turazisubiza ku ipanu rero nizimara kugeraho noneho umurimo wa ya papier aluminium yacu naberetse mbere urabugezweho urayizinga use n'ukuramo nk'akantu k'agakombe cyangwa akantu nyine gashobora kujyamo ibintu biri likide turangiza turashyiramo ibiyiko bibiri by'amavuta asanzwe yo guteka tumara gushyira amavuta yacu turasa n'abapfundikiye papier aluminium yacu niturangiza turapfundikira n'umufuniko ubundi ducanemo kugira ngo iriya papier aluminium izamo agahumuro kako kuko iraba imeze nk'iri gushya nayo nyuma rero turangije gukora ibyo ngibyo inyama zacu brushette zacu zirahiye kandi zirasa neza igisigaye ni ukuzarura murabona ko zisa neza zirahiye ziteye apeti muryoherwe kandi mwibuke gukora subscribe